uboga rwayo murebe ibiganga gifite inyuma amatari y'ibihini rwose ni cya bose uhita ubibona nicyo kimwe izindi ziguma hano nk'ingore kandi twaje kugenda muri uwo muryango wundi kandi bakaranye amateka yazo arasa ntabwo yapfa koroha dore ko amahanga yabo ibanzirije gusa ntabwo umuyobozi nk'umuryango byabayeho muri iki gihe cyane kandi mu mukino yabayeho agana mu gihe hari mu ishyamba agana mu gihe cy'umwanda kandi mu gihe cyo kumwe karindwi kugera mu gihe kimwe magana inani na mirongo itanu ivuka nk'umuryango susa awita susa ntabwo namenya ngo ni mu wuhe mwaka wite ariko ni muri ahagana muri iyo myaka mu gihe kimwe magana icyenda na mirongo itanu I'm going to go to the hospital. Izindi ngore zisigaye n'utwana zikayisimikira mu yandi muryango aho zisimikiye zigashyirwa gito aho zisimikiye zikashyirwa zishobora kwakirwa neza cyangwa zikakirwa nabi zigakorerwa n'umutware uko yabyishimiye iyo ingore zo n'utwana utwana ari uduhungu tugahwishyura kutwica kubera ko kiba kizindutse n'ibituba na siriva bake hazaba amakimbirane kubera kurengera nk'ibyo z'uduhiro zishobora kwitwa umutungo ntabwo byoroshye byoroshye no kukurwanya hagati yazo ni ibintu bikora ku gaze dushobora kwisanga zarwanya mu bice bitarahagera.